Ako sheri wose ibibazo biba muri uru rugo. Wey na please. Chumbe ngumwe tumaze n'icyumweru tutavugana na umukuru wanje. Mana, sinyesuzi ibibazo biherutse kuba yamirwana yabereye muri runo rugo. None none wa mushuti we yazanye. Mba, wey na byo wamenye. Nese warumye ute wowe. Shawusubo yego ngo ni byo kuvuga mba nabibuze n'ukuri ibaza umuntu ko yabira ibintu byabaye ubu ngubu tumaze kimwe tutavugana nta kintu na kimwe twavugana umwe ni ugucaho n'undi agacaho ibaza kubana n'umuntu w'umuvandimwe gutyo shawuba byandenze ubu nimba none ngiye no kwisubirira mu rugo kuko ubu ngubu ngiye ntabwo nabishobora kubaho gutyo Aha. Biba bitoroshye. Nta mushuti we yazanye ahangaha kuhaba. Aha. Bose barashwanye. Ngubu ntawuvugisha undi. Aho gusubira ugomba umubwira. Ubu ngaho imbyira inama basi. Ako shu nzi ngenze tubane ariko none cyane none uri rurangiye uye ibyo mbyo ntabwo byakunda nuko ahubwo mfite akazi hano I Kigali ubundi nakabaye mpita nigira kwa mama uya sha ntabwo ibyo mbyo byakunda umva no kugerageza nyine umuntu akareba naho ubundi nsinzi ubu ngubu nyine nayo nanze wo kwita kwa nayo netse ibiryo by'abana reka ahubwo ngerageze mbiteke vuba vuba buriya turaza kuvugana neza birambuye ariko nawe nyine gerageza utekereze ikintu wangiramo inama cyo gukora naho kuza kubana byo wapi hangire mbanze nekera abana bagaburira ubwo ngo turaza kuvugana sawashu umunsi mwiza yego nanjye ndagukunda sawa bye didi sikorane nakubuze hari ndabi washanje gutekera abana mbabarize mbabarire mbabara tuvugane gake Binamu vuga tatumba. Mubonye ahetse n'umwana ntabiri. Ese we. Ibintu ndi kubona nawe uri kubibona. Gute. Ntabwo usigaye ubona ku mukuru wawe yahimye. Shabdi hore. Gusa tumaze icyumweru tutavugana utabibona. Njyewe cyakoze abura n'umwe se kubeshya. Uzi ko ntari nzi ko ateye kuriya we. Reba imyaka yose twabanye. Uzi ko nibwo yanyeretse isura ye yanyayo. Njyewe ubu ngubu no kundenga ndukumva nshaka no kwigendera. Ujya he? Nakisubirira mu rugo akazi kawe ma nyine nicyo kintu kiri kunzitira nawe ubundi nakabaye ngende none si arabyuka habe no kukubwira mwaramutse habe ngiye burana rinzi ko ari njye ngende ari kumukora nese ubu yabonaga ari amafuti yacu nese tubigenze gute ngiye tujya ahubwo nari nzi ko wenda ari ngiye wari burakare nawe se cyago zari ndi ngiye wereka nkubwiza ukuri nanga araguza gato ko ashaka kubera ko sinkubeye iyi nzu yanjye bitafite umuntu mba naragiye ahubwo nakugukurikira ukancumbikira nahise tubigenze gute inshuti yanjye nshati mwiza nyine katwihangane basi n'iminsi itatu turebe ko hari ukuntu yahinduka tujye ducisha uriya muntu se uriya muntu mbona ukunyuraho na mwaramutse nayo guhe nyine twe tuzaturenzaho tubashe kumuvugisha gake turi njyewe murenzaho nawe nzi pesi nkubeshye nanjye ndikukubwira ngo ikintu kimbangamiye ni umupanga w'umbereye muntu none kuri mu rugo rwe urabaho ako shuri nazanansuzugure kuba ndi hani wese ukuvuga ko nanjye wanjye ntahinda ubwo rero ushaka aho ubugenda ukodesha ahandi nawe nise tubigenze gute nshaka mbisi katurebe iminsi mike y'ubwo ngo turamenye icyo dukora nise ubu turabigenza gute
Je ne sais pas si tu es un peu plus grand. Je ne sais pas si tu es un peu plus grand. Oui! C'est un peu plus grand. Dusanze taramubwiye niyo mahirwe yacu tukarigenda tukazuzuza tugakora ibintu byose dushaka twari tugata tukarapfunyika sha nabiri kinone hibirindazi bibayo tugende nuko kwimana tugende we ni dusanga baramubwiye kutakihaba turahomba sibyo turirukanga naga dufata akagira ubugambo yakuvugisha bakandi bahagufatira neba nka kagabaje guhaba kagabo se wa munane wa kumwe kubita naye nubwira batike bajya bayijya umva nyine mbanze nkubwire ikintu gihari wowe tugende nitugira imana tugasanga ntabyo yamubwiye turabibona byo kurya nitugasanga yarabimubwiye turahomba nari ndaje imbere ndagende imbere nigira nk'umuntu nyine uri wowe urabumeze nkaho uri mukuri kuki hakora koko ko mabuja kubwira tugende wenda bagukopeje tujyeyo dusaba ibyo dushaka tubiri cyangwa tumubwire ngo kira ko mabuja se yatinze tukaba twabuze ibyo ubundi ziyo biza kuba bishoboka mwarajyaga yoboka bakopa nk'amafaranga twari kwaka amafaranga Harasa haba mangaye. Tugende cyo kandi baduhaka fanta. Fantasy bam naje hanije naye ko kwa muri mu. Shawa cyo ko ne yabaramata. Wowe uramubwiye ko mabuja azabyishyurira rimwe. Yego. Ubu se yagiye umbe ndari wagutumye ngo yo kugifata. Nari mvuye hera. Sinzana. Eh yari yawe. Nakimenye mu. Ariko wemwe. None se ko wagiye wenyine ugafuka. Cyane igihumbi cyonyine kandi nzi ko bazanyishyura nkabishyura. None ubu ndavuga iki kwacu ya meza abiri. Uri amugore w'umutindi. Tugende ni dusanga tarayimenye igitindo urakeze urutindo arakarutinda bumwirireho nebo kwangize naramukoreye mwihore naba nago dushobotse umuntu yaguhemba usize umukubise umenye amazi nkubwa gore bikigari baranitona nge na gutwika kiba yari nka kimwe kiwacu naguze ibintu cyamukorera cya kigure gituranye ni wa kimwe cyari mu gitonga abakoze uzi ko kibaye mba 2500 muraho Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Zanade ufite za 200 nizadesa nizija za 200 nizadesa ariko nuko ni nangahe ino nija arizo tuba twashize kuri promosi namako kuri wayi muse nizi bakare eh nsema keko zukondoze byo zukondoze byo kamwa mwakaka trako murukuyu umuriza mwe na ziragyo uramwe ziragyo kamwa bikunize mabuja yicwe ndiyo no oyese
Mango ikonje cyane. Mango zahiye. Ariko ko nyoko buja munsi. Ya maze ngiye yarankunze. Ari maze kuba bitandatu. Eh byari bitandatu. Nago bige. Eh wawe muhaye. Bitanu magana ta. Eh ari bitandatu. Kati ka bitandatu. Mereza yo mata mwere. Umva mbiye. Birindwe. Wereze. Ese ko mukundaga biscuit ndago muragura biscuit. Oh yarago. Wowe mbese kwishyo. Hawe. Enda. Mereza biscuit. Fashe. Zingahe. Ara try. Ebyir. Ibiri ndazibaragu. Zana biscuit eshanu. Eshanu. Ibiri ni ibiki ubundi ubu. Nuzi niyo mpamvu ntanakwemera. Reba dufite abana. Abayivugisha. Ngibiri. Ukora papa. Kora hano muri ke. Nagukubita. Akajyanya n'abandi. Ukora wese kora. Dino urumva yakwemera wowe. Kogasa. Zana izo. Wamukira. Iyo ni ingahe. Ni itatu. Itatu. Itatu se akubiye. Wenyi. Wenyi. Biscuit itanu. Biscuit itanu. Biscuit eshanu subiramo. Biscuit. Itara vuga biscuit eshanu sunza bya biscuit ubu wale kakumbe no zana zana nara manda wagira ngo uya manda zina ikujya nindo uya nindo buyandika uya aski wera ibi nangahubwo aze kubiro bitanda tubirwa umunani icumi byuzo ubuse ndi ngoba kada twinkire noze iyi telefone ntiyande nari nge kureba isa Thank you.
none ufite ubwo wabwiki cyangwa nawe bakuri cyane ko bakuruje ubwo nabirabigore urakomanga mukinya barakwiriza baratse Ako bangu bitibike urandi bagiye uzi ibintu twakoze muri urugo no yamaze mama amafaranga agibacisha mama bako amafaranga yawe se nanga ukaje ngo ni miliyoni iki kigizwe cyo kwamaze yamaze migongo wanje twara mukete mukinguhe urugo imakonda gutse n'urwi wanyu wese n'urwi wanyu wese wa hano ni wanyu se kwa mukuru wawe Reba ukunga no kwa mukuru we. Ntabwo cyaje wumvishe. Nwo wabo bakoze barira ntacyo bapfana. Inyima. None turabaganya yaragazinga. Kagabo shakariye abatunze. Kagabo, kagabo turashaka nyiriruko. Rekaga ntabiryo bavuga. Kengura nk'uki. Umva no vyaho usore kuno yambwiye. Akakanye ukagira roho bini. Yo mpamvu utabona umugabo wirirwa uvuga nawe. Reka yabonye akibikote hari abantu. Kaga. Afite mugabo kumwikote yamwibye wawo ndi warindaga cyagipapa cyarahirije yaramwemera yaramwiteretesha kagabo sigaba n'umugabo mugenzi wawe gasumbira igi tumwiteka gakona kana nakavuye nese wowe turagenda tuhame tugihondagura uhondagura igipapa se bikumarere none se turava hano mbatadora amafaranga sa 6 turarije kirere turagaruka ufite ahubwo ngo barakwirukana Tugiye kubuyera nka rohombi cyangwa tujye gutega marifite nazajya hagara tubwire ngo tujye mu buhinde banyumvira Neza turajya he Nani ubwo mva Kuro dinyuzwa hano Izi ko abamutekano bagusanga hano baguhondagura Tujye kunywa kigaje cyane Kanwenzo bya kanwegero ruca hano Kwavuganaga nande se Le produit n'a rouge plus. Non, non, non. Gosso, je sais que je n'ai pas beaucoup de goûts. Vous n'avez pas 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 de goûts. Yaje hano mu mwaka w'ibihe. Eh ngaho mwishyure mana acece. Data mabuja wambaye n'akasaka. Ntukunkone. Ndakukunda. Baga sake kuzu kwisaha iguraho. Mwarumukira umuntu wa. Niba harumukire nakwishyura. Ntunyinjire mu kwangu. Nese nako ninjira ngende umwana ugire ngo byakoze ubushize nago. Bita kuri iyi cyo ukumirika. Sama mushe ngiye ruko no kuturenganya no kuri Imana. Bara abantu biwanyu nibo badufutse. Ngo ubundi bereka mubwire nani bwo bizu waje twabimubwira tukamugizwa nuko yirata umuntu yamubwiza ni wowe nawe uvuga nabo wajye ubaho umuntu yeah ina kubashye mada ariko najya nkubwire kubana n'abantu bashaka no kukwica saa n'isaha ngo shaba kwigura mansura n'umuntu ukagira amagambo yeye ibyo amagambo yanjye ntago bikureba ndakuburiye umburiye kese ni mu wese ufite ze wacecetse kumba ko ibintu ari ugaribye Aha. Naho barano mushinga wajya urupango sungwawo. Nta nubwo azi yuko ubara bagore aribo batubwiye ngo ngo ndabaha amafaranga ngo muze kuza ngo mumune n'amazi n'umunige. Bari Queen na muri yakagabo. Yabanye tumusaza sindi n'umusaza. Uyu basi kare umusaza ubundi reka muhe imanza. Noneho yari kwigira umusaza atari umusaza. Yego ndu umusaza. Nuko aribo bari bambwiye ngo basi umusaza bari bambwiye ngo kunige. Uziko bura wari uri wowe kuri noza yo gupfa. Kukwica ngo ngo sinari kwinza ari ni yawe ngaho ngo filime. Nuze twigendera ubundi twebwe tumeze nk'abamareka Imana yatumye ku isi turokoye ubuzima bwawe n'abana bavuga nka zidatsina zibari barumye acide uriya murumuna wawe yaravuze ngo mubwira acide bana ngo ngwisuke ngo mubiryo ngo ururwa ntirukubereye ngo nawe ni umukobwa nkawe ngira imodoka yawe ngo bari kuyigurira murumuna wawe ngo uritambika oya cyaje bazana umuntu uyisunika siriya niba hari bari bagiye kuyisunika ngo bayitware ubusa narinzi kare y'umugabo wawe ngo yakwame hari n'umugabo yagutaye narinzi ko uru rupanga rurwe guza 2026 n'igice naye resho code ngo umunsi munagura hari ku wa kabiri saa 8 na 20 uriya wundi murumuna wawe yaravuze mu buravuga bombi bavugira rimwe mumbwire buri wese avuga nakwishyura twigendera ku bundi byo ndivya bitukura nawe zakore nka marayika ku isi naguze igihe uzapfira wagera rero nakwishyura dusiga turakwe buzima bwe nashaka yareke yanjye bamwihoreye ayareke se zitwirya byihoreye mabuja wanjye bose kwihagarara Mabuja nakarumwana mubaho ubwo yinjije amashitani atabiswa bwo mutima wawe. None uri murumuna we ngewe niwe natwe. None uri umupolisi. Ngo uri umupolisi bazagushyiraho igisasu. Narinzi icyo ukora. Ni waje wambaye civile. Sibyo. Nta bakoreka bafitira musatsi baba.
Nasubwo ubundi kubera cyo kuduhakanya kandi ntago bizi. Uwo mugore nawe ntashobora kwihore. Ahubwo ngaje iyo ngeze imbere yanyu njya muri cyo mvuga kubera amagambo yanyu. Ese wamwishye twagenze naga amagambo yacu. Ndagari ko kudusubize twe twakugiraga inama byume cyangwa ngo ashaka kumva bavuga. Ni wowe wa mbere wowe. Umva hari utubiswi nasize andi nyuma tumenere. Man ngwiki? Utubiswi basho sko maze gatatu narya amagusha. Nicyo kibakwiriye mukuye kuba inzererezi. Wowe wajye uvugishwa urangira ko kwiyagara. Ukomeza kumbwira ibibazo byawe aragufashe. Ya kwishye tukagenda kugabanya ubwoba. Ese mu bameza ngaya. Atuma mukubita paho aho mugiye kurwica. Narindwe wasanze maze hano. Abana nabaguye barakuza. Ubareze rya nibirwaga wabuyereye. Umva. Sasa fata amafaranga yawe, cyo ntago nenshi bivuze kwishyura ubwo busabwa amafaranga wajya mu mamiliyo. Nuta na hatsa ngo uzahasanga. Ngo wagira ngo niki? Ari make se kandi ukabura umukire wawe. Wayamaye. Ndabwiye ko akire se bishana amafaranga. Ah, ari ubusa se wagumaye. Yewe. Nakubwiye ngo ejo tujye kuri banki uzasubira. Eh, hano hamwe baguha ubusa bwawe. Aha mahamwe iki nakubwiye. This Derek again.